gusoma ijambo ry'Imana turasoma muri Yohana ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya 14 umutwe w'icyo gice uravuga uti Yesu ni inzira n'ukuri n'ubugingo umurongo wa gatandatu Yesu aramubwira ati abwira Toma ni iyo nzira n'ukuri n'ubugingo muri Yohana 10 umurongo wa 7 Yesu aravuga ati nukuri ndababwira yuko ari njye rembo ry'intama twicishe bugufi dusomeye muri Yohana 8:12 Yesu yongera kubabwira ati ni njye mucyo w'isi unkurikira ntazagenda mu mwijima na hato ahubwo azaba afite umucyo w'ubugingo turagushimira mwami wacu Yesu Kristo kuri uyu mwanya uduhaye umwuka wera dukoreshe umwuka wera atugaragarize inzira y'ukuri y'ubugingo uzabana iteka nawe iyo nzira nta yindi ni Yesu Kristo ntabwo ari inzira z'abantu ahubwo ni inzira yaciwe n'Imana Imana uhoraho mana nziza umwuka wera manukira ahangaha yigishe abafite inyota yose yo gushaka Mana Nyagasani abafite iyo ntego yo kuzabana nawe iteka ryose Mana Imana uhoraho mana nziza akira amashimwe yacu Mana Nyagasani mu izina rya Yesu Kristo amen ubushize ku cyumweru itariki ya 7 twavuze ku nzira z'abantu gushaka Imana kuva umuntu afite inyota yo gushaka Imana abantu bagiye bahimba inzira zabo abantu bagashinga amadini bagashyiraho imyizerere yabo bagashaka abayoboke ariko izo nzira twagaragaje yuko nta nimwe yatugeza ku bugingo buzabana iteka n'Imana ndetse umuntu abonye imbaraga abantu babishyiramo akabona abantu ukuntu babyitabira bitera agahinda yuko izo nzira z'abantu nta nimwe yageza umuntu ku Mana Imana yo nyine yicira inzira kuva Adamu na Eva bakora icyaha Imana yatanze inzira kugeza ku muntu wa nyuma uzamenya iyo nzira y'Imana akayijyamo koko akizera ijambo ry'Imana igihe cye akihana akabatizwa mu izina rya Yesu Kristo akabarirwa ibyaha bye agakomeza akiyeza Yesu Kristo akamubatirisha umwuka wera uwo muntu wa nyuma uzakira uwo mwuka wera azabashoje gahunda y'Imana ahangaha kuri iyi si yuko umubare w'abacunguwe uzaba wuzuye neza icyo gihe umwami Yesu Kristo rero azabagororera abandi barimbukane n'umwanzi Satani uyu munsi turi tuvuge kuri iyo nzira ya Yesu Kristo tugaragaze yuko ari yo yonyine yatugeza kugakiza nyakuri ko nta yindi nzira yindi kuko tumaze kubisoma Yesu Kristo akiranga kuri iyi si irabyivuga ati njyewe nzira n'ukuri n'ubugingo ni njyewe rembo y'intama zanjye iyo umuntu yemeye kuba intama Yesu Kristo nta handi yaca yuko irembo ni Yesu Kristo niwe mwungeri mwiza
Yesu Kristo arongera akavuga ati njyewe mucyo w'isi. Ati unkurikira ntazagenda mu mwijima na hato, ahubwo azaba abonye umucyo w'ubugingo bwe. Ahantu henshi mu ijambo ry'Imana Yesu Kristo arabivuga ati unkurikira atadyadya akajya mu ijambo ryanjye agahabwa umwuka wera azabonye isabato uburuhukiro bw'ubugingo bwe bw'ubuzima bwe bw'imibereho ye azababonye umugide uzamufasha mu buzima bwe azabonye umuyobozi uzamufasha mu buzima bwe aruhuke imihati yose y'isi aruhuke ibyaha aruhuke ibisa n'ibyaha aruhuke ikintu cyose cyamubuza amahoro yuko abafite umwuka wera muri we aba abaye urusengero rw'umwuka wera urusengero rw'Imana. Iyi nzira rero ya Yesu Kristo ni inzira yateganyijwe ifite ishingiro mu isezerano rya kera ry'Imana. Nyuma y'uko Adamu na Eva bakora icyaha, Imana iravuze mu gitabo cya mbere cy'itangiriro, reka dusome. Uwiteka ategeka Abrahamu, ari we Imana yahinduye izina imwita Abrahamu, ati va mu gihugu cyanyu usige umuryango wanyu n'inzu yanyu n'inzu ya so uje mu gihugu nzakwereka. Nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe uzaba umugisha, kandi zaha umugisha abazakwifuriza umugisha, kandi uzakuvuma nzamuvuma, kandi muri wowe niho imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Itangiriro igice cya mbere, itangiriro igice cya 12 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatatu. Kandi muri wowe nimo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Itangiriro igice cya 12 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatatu. Iri sezerano ry'Uwiteka kuva kuri Adamu na Eva bakora icyaha bagahanwa n'Imana rigaragaza ko umuntu uwo ari we wese inzira yo guhabwa umugisha no kujya muri gahunda y'Imana no kujya muri iryo sezerano ry'Imana. Haleluya. Nta handi handi twabonera umugisha no kujya mu isezerano ry'Imana. Iryo sezerano rya kera ryadusabaga iki? Ryasabaga yuko abantu bakurikiza abahanuzi. Abahanuzi, umuhanuzi ni iki? Ni ijwi ry'Imana. Umuhanuzi ni marayika w'Imana hanga kuri iyi si. Umuhanuzi ni umuhuza wacu n'Imana. Umuhanuzi rero wa mbere Mose, umwaka 1523 mbere yuko Yesu avuka, niwe Imana yakoresheje kwandika ibitabo bitanu by'umusingi bya fondation by'ijambo ry'Imana. Igitabo cy'itangiriro, igitabo cyo kuva, igitabo cy'abarewi, igitabo cyo kubara, igitabo cyo gutegeka kwa kabiri. Mu gitabo cya mbere cy'itangiriro niho Imana yaduhishuriye uko yaremye ijuru n'isi, iduhishurira uko yaremye umucyo, umwijima, isanzure, amazi, ubutaka, ubwatsi, amatungo, inyamaswa n'ibindi bikikije mbese umuntu. Irema n'umuntu mu ishusho ryayo. Ibi tubisoma mu itangiriro kuva ku gice cya mbere, igice cya mbere kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 31. Nyuma ya Mose, Imana irakomeza yohereza abahanuzi ngo bazanire abantu ubutumwa bwiza. Abahanuzi nka Samweli, nka Yesaya, Yeremiya, Ezekiyeli, Daniyeli, Zekariya n'abandi bahanuzi bandi.
ariko bose bagamije ikintu kimwe bagamije kugira ngo bagarure abantu babe abakiranutsi abantu batangiye ibitambo ibitambo bavushe amaraso y'inyamaswa cyane cyane intama ayo maraso ashushanya amaraso ya Yesu Kristo yagombaga kuva ku mugaragaro kuri Kalvari bamubambye ku musaraba wadukize ibyaha byacu aducungure icyo kintu rero ni ikintu cy'ingenzi cyane isezerano rya kera ni igicucu cy'isezerano rishya isezerano rishya ni ukuri koko n'Imana ije mu mubiri wa Yesu ikawuturamo ngo idukize ari n'abanjirije bose bari ahantu ikuzimu Yesu amaze kumena amaraso ye kuri Kaluvari niho yamanutse abakuramo igihe yazutse azukana nabo iryo sezerano rero rya kera ryateguzaga kuza kwa Mesiya uwo Mesiya ni Yesu Kristu uwo Mesiya ni nde uwo Mesiya ni umukiza wacu uwo Mesiya ni umucunguzi wacu uwo Mesiya ni Imana ikomeye uwo Mesiya ni Data wa twese uhoraho kuko byanditswe muri Bibiliya yera mu isezerano rya kera muri Yesaya 9:5 reka tuhasome Yesaya 9:5 nuko umwana yatuvukiye duhawe umwana w'umuhungu ubutware buzaba ku bitugu bye azitugitangaza umujyanama Imana ikomeye Data wa twese uhoraho umwami w'amahoro Yesaya 9:5 azitugitangaza umujyanama Imana ikomeye Data wa twese uhoraho umwami w'amahoro muri Yesaya 35 twumve abantu bazizera uwo umwami w'amahoro abantu bazizera Yesu Kristo uko Yesaya Imana yamuhishuriye inzira y'abacunguwe Yesaya 35 inzira y'abacunguwe Imana iramwereka imyaka 700 imbere kwese avuka kandi hazabaho inzira nyabagendwa angani Yesaya 35:8 kandi hazabaho inzira nyabagendwa iyo nzira izitwa inzira yo kwera nta muntu wayicamo atera abanduye imitima ntibazayicamo ahubwo izaba ya babandi abagenzi naho baba ari abaswa bazayiyoba iyo tuvuze hano abaswa ni iby'isi abantu ubona bateze amashuri ariko umuntu ufite umutima ufite inyota y'agakiza Imana izamufasha agere ku rwego yumva ijambo ry'Imana icyo yumvise akabyizera yabyizera agaca muri ya nzira y'agakiza dusoma mu ibyakozwe n'intumwa igice cya kabiri 38 iyo nzira iryo rembo ni ukumva ijambo ry'Imana ukaryizera ukihana ukabatizwa mu izina rya Yesu Kristo ukabarirwa ibyaha byawe ugahabwa umwuka wera iri sezerano ry'Imana ikomeye Data wa twese uhoraho uzatwihishurira muri isezerano rishya akatwihishurira mu isezerano rishya muri Yesu Kristo ryari ry'abantu bose ku isi inyigisho tuzayiga mu gihe kiri imbere yuko mu isezerano rishya Imana yagiye muri Yesu Kristo umwuzuro wose w'Imana wagiye muri Yesu uko tubisoma Abakolosayo igice cya mbere 19
Gatigere tugere ku isezerano rishya. Umuhanuzi Yohana umubatiza ni we wari integuza ya Yesu Kristo mu gutangiza isezerano rishya nk'uko tubisoma muri Bibiliya yera. Icyo gihe Yohana umubatiza araza yigishiriza mu butayu bw'i Yudaya ati mwihane kuko ubwami ubwo mu ijuru buri hafi. Kandi niwe wavuzwe umuhanuzi Yesaya ngo ijwi ry'urangururira mu butayu ati nimutunganye inzira y'Uwiteka, inzira y'Uwiteka mwitunganye. Iyo nzira ni inzira ya Yesu Kristo, mugorore inzira ze. Bitubisoma muri Matayo igice cya gatatu kuva ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa gatatu. Tugiye hepfo buhoro muri Matayo igice cya gatatu murongo wa cumi n'umwe, Yohana umubatiza aravuga ati njyeweho ndabatirisha amazi ngo mwihane, ariko uzaza hanyuma yanjye andusha ubushobozi, ntibinkwiriye no kumutwaza inkweto, niwe uzabatirisha umwuka n'umuriro. Ntuzabatirisha umwuka n'umuriro, avuga kuri Yesu Kristo. Muri ibi bika byombi ikigaragara ni uko Yohana umubatiza yaje gutunganya inzira y'Uwiteka ari we Yesu Kristo. Uzabatirisha abazamwizera koko umwuka wera. Ibi bishimangira ibyo umuhanuzi Yesaya mu isezerano rya kera Yohana yavuga ati nimwumve ijwi ry'urangurura ngo nimutunganyirize Uwiteka inzira mu butayu, mugororere Imana yacu inzira nyabagendwa mukitaturwa. Yesaya igice cya mirongo ine umurongo wa gatatu. Isezerano rishya rishingiye kuri Yesu Kristo ari we Jambo, umuremyi wa byose nkuko tubisoma muri Bibiliya yera. Mbere na mbere hari Jambo. Jambo uwo yahoranye n'Imana kandi Jambo yari Imana. Ibintu byose niwe wabiremye, ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Uko tubisoma muri Yohana igice cya mbere umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatatu. Ubu Yesu rero isezerano rishya yagombaga koko kuvuka, akavuka akajya muri gahunda y'Imana. Reka tuvuge ku byerekeye kuvuka kwe, dusome ijambo ry'Imana. Ibyerekeye kuvuka kwa Yesu, Mariya yasamye inda y'umwuka wera. Yozefu amubonye afite inda yigira inama yo kumubenga rwihishwa kubera ubukiranutsi bwe, ariko akibitekereza nkuko tubisoma muri Matayo igice cya mbere umurongo wa makumyabiri kugeza ku murongo wa makumyabiri na gatatu. Akibitekereza marayika w'umwami Imana amubonekera mu nzu ati Yozefu mwene Dawidi witinya kurongora umugeni wawe Mariya, kuko imbuto imurimo ari umwuka wera, azabyara umuhungu uzamwite Yesu, kuko ari we uzakiza abantu be ibyaha byabo. Nuko ibyo byose byabereye kugira ngo ibyo umwami Imana yavuye mu kanwa k'umuhanuzi bisohore ngo dore umwari azasama inda kandi azabyara umuhungu azitwa Imanueli, bisobanura ngo Imana iri kumwe natwe. Tubisoma muri Matayo igice cya mbere kuva ku murongo wa makumyabiri kugera ku murongo wa makumyabiri na gatatu. Yesu Kristo niwe muremyi wa byose nkuko tubisoma muri Yohana igice cya mbere umurongo wa gatatu. Tukabisoma no mu Bakolosayo igice cya mbere umurongo wa cumi na gatanu wa cumi na gatandatu. Yesu Kristo niwe mukiza wacu n'umucunguzi nkuko tubisoma muri Luka igice cya kabiri umurongo wa cumi n'umwe, Abafilipo igice cya gatatu umurongo wa makumyabiri. Yesu Kristo niwe mwami wacu, tumwakire nk'umwami wacu. Muri Matayo igice cya kabiri umurongo wa kabiri, muri Luka igice cya cumi n'icyenda umurongo wa mirongo itatu n'umunani. Yesu Kristo ni umwungeri wacu
n'umushumba wacu n'umugiti washaka ku isi n'umuyobozi wacu ko twisaba muri Yohana gice cya 10 umurongo wa 11 Yesu Kristo ni we wenyine wadufiriye ku musaraba wadukize ibyaha byacu kandi aducungure ngo tube abera tuzabane nawe iteka ryose mu bantu bashinze amadini hari abantu bakomeye banditse ibitabo abantu bize amashuri yo mu rwego rwo hejuru rw'ikirenga ninde wapfuye apfira abantu ninde wazutse ngo agaragare atari Yesu Kristo wenyine Yesu Kristo ni wateganyijwe kuva Adamu na Eva bakora icyaha bavuga bati mbere bajye batanga ibitambo by'amaraso bishushanya amaraso ye azameneka ku musaraba isezerano rishya araza koko adukiza ibyaha byacu adufira ku musaraba aradacungura ngo tubone amahirwe yo kubona ubugingo bw'abana iteka nawe ngo tubone ubusabane nawe ngo tubone amahirwe yo kuzaba abaragwa abaragwa be ngo tubone amahirwe y'umunezero wo kuzabana nawe iteka ryose akiri kuri iyi si Yesu Kristo Emmanuel Imana iri kumwe natwe kuko twabisomye muri Matayo igice cya mbere murongo wa 23 yakunze abantu urukundo ruhebuje ingero ni nyinshi muri Bibiliya aho yagaragaje urukundo agakiza abarwayi agahumura impumyi akirukana abadayimoni bari mu bantu bavuze amahoro akiza ibirema akazura abapfuye n'ibindi byinshi ubuzima bwe bwose anga kuri isi bagaragajwe n'urukundo ruhebuje natwe rero abamwizera adushikariza ngo tugire urwo rukundo urukundo rukunda Imana urukundo rukunda abantu kuko tubisa muri Bibiliya yera aho bashatse kumutega mbese umutego bati avuge itegeko risumba andi mategeko yandi yose ibi tubisa muri Matayo 22 kuva ku murongo wa 35 ukageza ku murongo wa 39 arabasubiza ati asubiza abafarisayo umwe muri bo umwigisha amategeko amubaza amugerageza ati mwigisha itegeko rikomeye mu mategeko ni irihe nawe aramusubiza ati ukundisha uwiteka imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge bwawe bwose iryo ni ryo tegeko rikomeye ry'imbere n'irya kabiri rihwanye na ryo ngiri ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda Matayo 22 kuva ku murongo wa 35 kugeza ku murongo wa 39 urukundo rero icyo kintu cy'ingenzi niyo mbuto ikomeye mu mbuto zose iz'umwuka wera urukundo rurihangana rukagira neza urukundo ntirugira ishyari urukundo ntirwirarira ntirwihimbaza ntirukora ibiteye isoni ntirushaka ibyarwo ntiruhutiraho ntirutekereza ikibi ku bantu ntirwishimira gukiranirwa kw'abandi ahubwo rwishimira ukuri rubabarira byose rwizera byose rwiringira byose rwihanganira byose urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 13 kuva ku murongo wa 4 kugeza ku murongo wa 7 Yesu akiri kuri iyi si nta kintu cyamugaragaje n'urukundo gusa n'urukundo gusa Yesu apfa ku musaraba yatwishyuriye ibyaha byacu
kandi ngo aducungure. Kuva muri Edeni, Imana yategetse ko ikiguzi cy'icyaha ari urupfu. Imana ishyira ibyaha by'abantu kuri Yesu imaze kumuvamo. Nuko mbere gato yuko apfa, kuko tubisoma muri Matayo igice cya 27 umurongo wa 46, Matayo igice cya 27 umurongo wa 46, mbere yuko Yesu atanga apfa, avuga n'ijwi rirenga ati, Eli, Eli, lama sabakitani. Bisobanura ngo mana yanjye, mana yanjye, niki kikundikishije. Imana iba muri Yesu, umubiri wa Yesu uvamo umwuka ujya gushyimburwa. Yesu umubiri w'Imana ahambwa, yajyanye ibyaha byacu kure, ahambanwa nabyo, Imana irabyibagirwa. Nicyo gikorwa gikomeye cyane cyo kuri Karuvari, kudupfira, mwumve urwo rukundo, ngo adupfire, adukize ibyaha byacu, aduhe amahirwe yo gucungurwa, ngo tugarurirwe ibyo Adamu na Eva batakaje byose. Yesu azuka yaradutsindishije, agaragaza ko abazamwizera bazaba koko abera, bagaragazwa n'iyo ntsinzi, nabo bagira izo mbaraga z'umuzuko zikabazizamo, izo mbaraga zo gutsinda umwa Satani, zo gutsinda ikibi n'igisa n'ikibi, izo mbaraga zo kumva yuko icy'ingenzi, nk'uko tubisoma muri Matayo 6:33, reka tuhasome ngo dushake ubwami bw'Imana. Reka tuhasome, ahubwo mubanze mushake ubwami bw'Imana n'ubukiranuka kwayo, nibwo ibyo byose muzabyongerwa. Dushake ubwami bw'Imana n'ubukiranuka kwayo, ibindi byose ninyongera. Ibindi byose ninyongera. Kuzuka rero kwa Yesu Kristo, akamara kuri iyi si iminsi 40 azutse, abashidikanya akabiyereka, byatugaragarije ko nta wundi wundi ku isi wigeze akora igikorwa nk'icyo, cyangwa se uzagikora kugeza igihe iyi si izaviraho. Niyo mpamvu Yesu Kristo ari we nzira y'ukuri y'ubugingo buzabana iteka nawe. Ufite iyo nyota wese nta handi handi yaca adaciye kuri Yesu Kristo. Yerekanye rero ikintu gikomeye cyane, iyo ntsinzi, atsinda mbese urupfu, azuka yarigaragaje. Icyo gihe yazukanye n'abakiranutsi isezerano rya kera. Reka tubisome muri Matayo 27, uko abakiranutsi isezerano rya kera bari bamutegereje. Dusome ibitangaza byabaye Yesu amaze gutanga, ariko turashaka kugera ku muzuko we. Umwenda ukingirije ahera cyane h'urusengero utabukamo kabiri. Ni Matayo 27, kuva ku murongo wa 51. Utangirira hejuru ugeza hasi, isi iratingita, ibitare birameneka, ibituro birakinguka, intumbi nyinshi z'abera bari barasinziriye zirazurwa, arazizura, bava mu bituro. Maze amaze kuzuka binjira mu murwa wera
babonekera benshi binjira mu rwa wera babonekera benshi Yesu Kristo abo bose bari bamutegereje yuko niwe bugingo niwe nzira niwe ukuri nta wundi wundi bari gutegereza Yesu Kristo ngo abasure amaze kubazura rero yazamukanye nabo mu kirere cya gatandatu we ajya mu kirere cya karindwi azamutse asezeye ku ntumwa ze tubisoma mu byakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa gatanu avuga ati Yohana umubatiza yabatirishije amazi umubatizo wo kwihana ati mwebwe mu minsi mike urabatirishwa umwuka wera cyakora uwo mwuka wera n'abamanukira muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu i Yudaya i Samariya kugera ku mpera y'isi ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa munani arazamuka amaze kuzamuka bategereza uwo mwuka wera twongere tubivuge yuko utanga umwuka wera ni Yesu Kristo nk'uko tubisoma muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 33 Yohana igice cya mbere umurongo wa 33 uwo mwuka wera nicyo kimenyetso cy'agakiza udafite umwuka wera nta gakiza ubufite kimenyetso itagakiza ntabwo ari kumenya iyi bibiliya yera ntabwo ari kwifata neza ntabwo ari gukora ibikorwa byiza ntabwo ari kuririmba neza ntabwo ari kujya muri korali ikimenyetso cy'agakiza ni umwuka wera udafite umwuka wera uba utari wagera mu bwami bw'imana hano kuri iyi si icyakora nanga ni Yohana igice cya mbere umurongo wa 33 icyakora sinari muzi keretse yuko yantumye kubatirisha amazi yambwiye iti uwo uzabona umwuka amanukira akagwa kuri we uwo niwe uzabatirisha umwuka wera uwo niwe uzabatirisha umwuka wera Yesu Kristo twumvise yuko igikorwa cy'ingenzi yakoze urese urukundo yakunze abantu hanga kuri iyi si akadupfira ku musaraba badukize ibyaha waducungure yarazutse wagaragaza intsinzi ye ku masatani agaragaze intsinzi ye ku masatani ariko noneho yazamutse ku manywa y'ihangu amaze kuzura abize abera bisereno byakira abakiranutsi azamukana nabo niwe uzagaruka avuye ku ntebe y'imbabazi yicayeho kuva ku munsi wa Pentecote ukagera ku gisekuru cya nyuma hari ibisekuru birindwi tuzabyiga mu minsi iri imbere umwuka wera aze gusobanura neza ibyo bisekuru birindwi icyo gisekuru cya mbere cya Efeso hakaza igisekuru cya Simurna igisekuru cya Pergamu igisekuru cya Tuwatira igisekuru cya Sarudi igisekuru cya Philadelphia n'igisekuru cya nyuma turimo cy'imperuka igisekuru cya Laodikia umuntu wa nyuma uzakira umwuka wera w'igisekuru cyacu umwami Yesu Kristo azava ku ntebe y'imbabazi ubu ngubu turi mu gihe cy'ijwi rirenga turi mu gihe cyo kurarika abana b'imana basohoke hirya no hino basohoke muri za nzira twavuze zo gushaka imana basohoke muri izo nzira zose basohoke muri iyi si no mu madini basange Yesu Kristo abategure ngo kuko babe umugeni we w'iki gihe cya nyuma turi mu gihe rero icy'umuhamagaro cy'ijwi ridirenga reka tubisome
mu rwandiko rwa mbere ku Batesalonika igice cya kane igihe iryo jwi rirenga rizarangirira hazaza ijwi rya marayika ukomeye umarayika azure imibiri y'abapfuye bapfira muri Yesu Kristo azure iyo mibiri bageze reka tuhasome twitonze urwandiko rwa mbere rw'Abatesalonika igice cya kane kuva ku murongo wa 13 kugeza ku murongo wa 18 kugaruka kwa Kristo n'umuzuko w'abapfuye n'uwo mutwe kugaruka kwa Kristo n'umuzuko w'abapfuye ariko bene data ntidushaka ko mutamenya ibyo basinziriye mutababara nka babandi badafite ibyiringiro ubwo twemeye yuko Yesu yapfuye akazuka abe ariko twizera yuko Imana izazana na Yesu abasinziriye muri we iki nicyo tubabwira tukibwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu yuko twebwe abazaba bakiriho basigaye kugeza kuza k'umwami tutazabanziriza na hato abasinziriye kuko umwami ubwe azaza amanutse aba mu ijuru arangurure ijwi rirenga ubutumwa n'ijwi rirenga ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye ijwi rya marayika ukomeye rizumvwa n'abapfuye bapfiriye muri Yesu Kristo ari abakiranutsi koko n'impanda y'Imana nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyananwe nabo tuzamuwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose nuko mumaranishe imibabaro kugwirana aya magambo kakongere turebe icyo ijambo ry'Imana rivuga mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 15 kuva ku murongo wa 51 kugera ku murongo wa 54 dore mbamenera ibanga ntituzasinzira twese ahubwo twese tuzahindurwa mu kanya gato ndetse mu kanya nk'ako guhumbya ubwo impanda y'imperuka izavuga impanda izavuga koko abapfuye bazurwe ubutazongera kubora natwe duhindurwe kuko uyu mubiri ubora ukwiriye kuzambikwa kutabora kandi uyu mubiri upfa ukwiriye kuzambikwa kudapfa ariko uyu ubora numara kwambikwa kutabora n'uyupfa ukambikwa kudapfa nibwo hazasohora rya jambo ryanditswe ngo urupfu rumizwe no kunesha warupfuwe kunesha kwawe kuri he warupfuwe urubore rwawe ruri hehe ibyaha nibyo rubori rw'urupfu haleluya magambo magufi munabajije ati gahunda y'Imana kuba kuri Yesu Kristo avuka kugeza igihe azavira ku ntebe y'imbabazi akiranga kuri iyi si twavuze yuko yagaragaje urukundo ruhebuje adupfira ku musaraba agamije intego imwe yo kudukiza ibyaha kandi ngo aducungure kuzamukurikira uzamwizera nta buryarya akumva yuko ari we wenyine nzira yatuma abona agakiza nyakuri kazatuma abana n'iteka ryose tuve mu nzira z'abantu tujye mu nzira imwe gusa mu nzira ya Yesu Kristo ahambwa ajyana ibyaha byacu kure ngo tube abera imbere y'Imana
azuka azuka ninsinzi azuka na izo mbaraga natwe dukeneye wo iyo nsinzi biyacu buri muntu wese yumve yuko umuzo kwa Yesu Kristo ugomba kumuha imbaraga zo kwanga icyaha imbaraga zo kwiyeza zo kwitekerezaho ngo abe koko ubuturo bw'umwuka wera azamutse mu ijuru acyari ku ntebe y'imbabazi muri ibihe birindwi by'itorero kuva ku munsi wa Pentecote acyari ku ntebe y'imbabazi ngo abantu binjire mu nzira y'ukuri y'agakiza abantu binjire mu ijambo ry'Imana baryizere koko bagire ku ntambwe yo kuvuka ubwa kabiri intambwe yo guhabwa umwuka wera icyo gihe niho abantu bavuga bati koko ngizira nyakuri itugeza ku bugingo buzabana iteka n'Imana Yesu Kristo rero ari mu nzira izo kugaruka ngo abapfuye bapfira muri we bazuke imibiri yabo izuke ubugingo bwabo ubungubu bwambaye umubiri wo mu ijuru azabihuza badutegereze natwe imibiri yacu ihindurwe mu kanya gato nko guhumbya kuko tumaze kubisoma mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto umurongo wa 50 igice cya 15 umurongo wa 51 na 52 mu kanya gato nko guhumbya uduhindurwe twese atwambike umubiri w'ubwiza usa n'umubiri we umubiri w'ubwiza tubane nawe iteka ryose bene data muri Kristo nta yindi nzira yindi abantu bacamwo bazabane iteka n'Imana keretse inzira ya Yesu Kristo niyo yonyine yashoboza ubugingo bw'umuntu ufite inyota iyo gushaka Imana kuzabona agakiza nyakuri twakire umwami Yesu Kristo tumwakire mu mitima yacu yuko niwe nzira y'ukuri y'agakiza twakire umwami Yesu Kristo niwe mucyo w'isi twakire umwami Yesu Kristo niwe rembo ry'intama ze twizere ijambo rye ryose cyane cyane ijambo ry'igihe cyacu ubutumwa bw'igihe cyacu busobanura ibibiliya yose butugarura kuri bibiliya yose bukadusobanurira ubwiru bw'ijambo ry'Imana dusoma muri bibiliya yera twizere ijambo rye ryose twihane buri gihe tugire uwo muco wo kwihana umwuka wera twakiriye agume muri twe buri gihe cyose tuti mwami mwami ikitakoresheje cyose gisaba imbabazi Imana abatari abatizwa mu izina rya Yesu Kristo ari umwe batizwa nyakuri babatizwe mu izina rya Yesu Kristo babone kubabarirwa ibyaha byabo utari abatizwa mu izina rya Yesu Kristo nta kuntu wababarirwa ibyaha byawe babatizwa mu izina rya Yesu Kristo bakomeze biyeze kugeza igihe umwami Yesu Kristo wenyine azabatirisha umwuka wera aricyo kimenyetso cy'agakiza uwo mwuka wera nicyo kimenyetso cyo gucungurwa nk'ukuntu tubisoma mu Efeso igice cya 4:30 uwo mwuka wera nicyo kimenyetso yuko uri umwana w'Imana uko tubisoma mu Baroma igice cya 8:14 uwo mwuka wera nicyo kimenyetso yuko uri mu bwami bw'Imana uyobowe n'umwami Yesu Kristo bene data muri Kristo n'abandi bose batwumva twumve neza yuko inzira z'abantu mushaka Imana nta hantu zatugeza ahubwo gusa inzira imwe n'inzira ya Yesu Kristo ngo tumwakire nk'umwami wacu tumwakire
umuyobozi wacu tumwakire nk'umugide wacanga kuri iyi si ifite ibibazo byinshi cyane. Umugide iyo umuntu agiye muri parike we ukwereka inzira akavuga ati reka tunyura aha ngaha ukamwumvira, niwe ubuzi ahantu hari inyamaswa, niwe ubuzi ahantu hari ibyobo biremeye cyane, ibyobo iby'ubuvumo, inyamaswa zikarishye abazi igihe cyazo igihe abantu bazirebera. Abantu rero baramwumvira, nawe ni umugide wacanga kuri iyi si, reka twicishe bugufi tujye mu bwami bwa Yesu Kristo, tumwakira twumva ijambo rye, tuba abakiranutsi muri byose. Niyo yonyine nzira yatugeza ku gakiza nyakuri, niyo nzira y'ubugingo buzabana iteka n'Imana. Imana ibahe umugisha. Dusenge, ndagushimira Mwami wacu Yesu Kristo kuri iri jambo Umwuka Wera tugejejeho, dusobanurira inzira imwe gusa yatuma ubugingo bwacu bubona agakiza bukazabana nawe iteka ryose. Mwami, iyo nzira nta yindi ni Umwami Yesu Kristo, no kumwakira nk'umukiza wacu, nk'umuremyi wacu, nk'umucunguzi wacu, nk'uwa mbere akaba uw'imperuka y'igitare gikomeye. Tukareka izindi nzira zindi z'abantu. Izo nzira iz'abantu ni amayere ay'umwana Satani ushaka ngo akure abantu mu gakiza azarimbukane nabo. Uziturinde Mana. Ku muntu wese ufite inyota y'ugushaka Imana, nta yindi nzira yindi yacamo atari inzira ya Yesu Kristo wenyine. Mana uhoraho, Mana nziza, nkweretse abantu bazumva iri jambo ryawe Mana Nyagasani, kuko Umwuka Wera arisobanuye. Mana, uzabafashe koko bagire iyo nyota, Mana Nyagasani, bazace rwose muri iyo nzira imwe, iyo nzira ya Yesu Kristo. Birinde inzira z'abantu, Mana Nyagasani. Turi mu gihe icyo gusohoka abantu basanga Umwami Yesu Kristo ngo bizere ijambo rye, bizere ubutumwa bw'igihe cy'imperuka bubategura kuba koko abana bawe. Ubwo butumwa butugarura ku ijambo ryose ryawe, Mana Nyagasani. Ubwo butumwa budusobanurira ubwiru dusoma mu ijambo ryawe, Imana. Mana uhoraho, Mana nziza, Umwuka Wera akomeze atuyobore, Mana Nyagasani, muri iyi nzira yo kuzabana iteka nawe. Mu izina rya Yesu Kristo, amen, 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 amen.